Muri iyi video ngiye kubereka uburyo ushobora gukuraho background ku foto, cyangwa se aho wifotoreje ukaba ibiri inyuma byawe byose wabikuraho. Ngiye kubereka n'uburyo ushobora gukora thumbnail y'abantu benshi. Niba uri mushya kuri iyi channel, nguhaye ikaze, kandi nawe nibwo dusanganywe, ibyo ngezeho byose ni wowe mbikesha. Wowe uri umuntu w'umugabo, kanda subscribe aho tudasanganywe kugira tujye tubasha amavideo atandukanye. Ngiye kubereka rero uburyo ushobora gukuraho background cyangwa se gukuraho ibintu ahantu habi wifotoreje, ibi byose ukabikuraho ugasigara ari ahantu hameze neza. Nguhaye ikaze rero, igihe mugiye kubana nitwa Uwiragiye Dani. Urajya hano hantu muri search engine, hano wandikemo remove bg. Aha wandikemo remove.bg, ukande hano, ukande remove, wisearchinge ubyandikemo remove. Urabona ko ngiye, kubera ko nsanzwe mbishyiramo, urabona ko biri muri remove, urabona ko byaje. Hanyuma uhakande kuri ijambo ry'ubururu, urahita ugera ahantu hameze gutya. Hano urabona ahari ifoto, urahita uhakanda, wauploadinga, ufate ifoto, ushake ifoto ushaka gukuraho iyo background, uyikandeho. Ufate ifoto runaka ushaka kuba wakuramo, utegereze gato ubanze usearchinge kuri gallery, hahandi hari amafoto. Guys, ku buryo wakwikorera thumbnail cyangwa se uburyo ushobora kuremovinga ibintu biri inyuma y'ifoto wafotoye byose ukabikuraho. Reka dufate ifoto muri aya ngaya nagiye ndafata hano. Reka turebe ifoto mfata, reka turebe, mfate nk'iyi ngiyi wenda ya Bruce Melody, mfate nk'iyi ngiyi dukureho background. Nizere ko turi kujyana akantu ku kandi, ntihagire akantu na kamwe kagucika, kugira ngo ujye wikorera thumbnail cyangwa se ukureho background ku ifoto. Numara guselectinga noneho ifoto, umaze kuyifata, uraza ukanda hano handitse ngo done, hano hejuru handitse ngo done, hanyuma utegereze ifoto ibanza ijyemo gato. Iyi ngiyi yari irimo, utegereze ibanze igeremo. Dore ngiyi yagezemo ifoto. Utegereze ibanze iyikureho bijya bintu biri inyuma byose ibikuremo. Guys, ntiwibagire gukanda subscribe uramutse iyi video hari icyo ikugiriye akamaro cyangwa se hari isomo ukuyemo, ukande subscribe cyangwa se kandi subscribe kugira tujye tubasha kujyana amavideo atandukanye, igihe na uploadinze video ikugereho. Gutya rero murabona yuko iri gukuraho ibyo bintu biri inyuma, biba biri inyuma y'ifoto, iba ikubanza ikabikura, ikabiscanninga. Tugategerezaho gato ibanza ibikureho byose. Nimara kubikuraho murahita mubibona, muhita mubibona. Iyi video iraza kurangizira neza umaze kumenya ko wakuraho background ku foto yawe. Murabona ko byose byahavuye. So guys, murabona ko byahavuye. Nashatse kugira ngo iyi video rero ibe ngufi, weho uragenda ufata amavideo atandukanye kugira ngo uyakoreshe. Hano nurangiza, hano hepfo handitse ngo download, uze uhite uyidownloadinga. Wise uraba uyidownloadinze rero, ijya muri gallery hahandi handi mafoto ari kugira ngo ubashe kuyikoresha. Urafata amavideo atandukanye, njye nagize ngo mbereke sample. Twagiye rero, kanda subscribe kugira ngo dukomeze tujyane, turacyakomeza. Reka tujye kuri kureba application usanzwe editingisha. Njye nkoresha thumbnail, ariyo iyi ngiyi. Uraza uyikandeho, numara kuyikandaho uje ushyiremo amafoto warangije gukora ya yandi. Uraza ukande hano handitse ngo start, uraza ukande hano handitse ngo start, hano uhakande, barakuzanira ahantu. Rero murabona ko iyi application ni nziza cyane. Hano ni thumbnail nziza, igomba kuba iri kuri 16:9 cyangwa se ikaba ku 1280 kuri 720. Urabona cover ifite 2560 ku 1140. Urabona ko byose biri hano, uko wakora YouTube table. Display, YouTube thumbnail, YouTube cover, ibi byose ni ibi hano. Noneho twe turaza dukande hano handitse ngo YouTube thumbnail. Tugiye gukora thumbnail. Twarangije gukanda gukora byose, uraza ukanda no kuri 13:9 cyangwa se kuri 1200 kuri 1280 cyangwa kuri 720, uze dushyiremo ifoto. No hakanda rero telefone ahita yitambika, irahita yitambika kugira ngo ubyuzuzemo neza. Hano mu nguni, sinzi niba muri kuhareba, hari akantu kanditseho ngo gallery, kanditseho gallery. Uraza ugakandeho kugira ngo kakugeze mu mafoto. Kanditseho gallery kano, sinzi niba muri kukareba, ni gato cyane, nagerageza ukazoominga, ariko nukanda kuri application urahita ukabona. Bo urabona uragera hano mu mafoto, nugera mu mafoto uhita uze uselectinge ifoto ushaka kuba wakoresha. Utegerezeho gato guys. Batuzaniye mu mafoto atandukanye, murabona ko amafoto bayaduhaye. Uraza ufate amafoto nyine wagiye urakoraho background ugiye gukoresha, niyo urafata. Niba wafashe amafoto atanu, niba ari angahe, uraza ufatemo imwe umanze uyikore neza, hanyuma uze ufate n'indi, uze uyifate hano, uze uyifate hano. Reka ninjiye mpande nshake uruziga nkoresha kugira ngo nshake ibara runaka, ibara aho biraza kuba wenda tuvuge kandi mfate icyatsi guca, mfate kino cyatsi gutya, hanyuma inze ngikoreshe ku buryo abantu bose baraza bari muri cya cyatsi. Uze ugisizinge hano, ugire gutya ugisizinge bye. Numara kugisizinga uraza ukande hano ku mafoto hano, ukomeze hano kuri gallery, uze ufate ya foto twakoze hano, uze hano muri gallery, uze ufate ya foto. Reka tuyirebe yandi ya Bruce Melody, tuyirebe hano, tuyirebe, dore ngiyi, dore ngiyi. Uyisizinge neza ku buryo ushaka ko ijyamo. Nusoza uraza uyishyire hano kuri cya cyatsi twakoze hano, uze uyishyireho gutya, ushyire gutya gutya. Nusoza ugaruke ukande hano kuri gallery nanone, ufate indi foto kwa kano kantu kameze nk'ifoto handitse ngo gallery, ufateho indi foto gutya. Guys, ni gato ariko murihangana, murasubiza video inyuma kugira ngo mukabone neza. Hano uze urebe indi foto. Ndi kubikora nihuse kugira ngo iyi video ibe ntoya, ubwo weho urabikora ufite umwanya kugira ngo uyige neza, uje gukora thumbnail imeze neza. Uze ufate nk'iyi foto ya Diamond, nayo nayikoreye hahandi, nayikoreye hahandi, uze nayo uyishyire. Urabona ko byageze hamwe ku Bruce Melody, wagira ngo ari kumwe na Diamond neza neza cyane, urabona ko wagira ngo bari kumwe. Uze ufate n'indi foto, nakubwiye ngo dukore thumbnail iriho abantu benshi. Ni uku nguku uragenda nawe ubikora gutya, uku nguku ndi kugenda mbikora. Uze ufate indi foto, kanze nshake ifoto yanjye gutya. Murabona ko nanjye nahageze, wagira nandi kumwe nande na Diamond. Ubwo uraza ubikore neza gutya gutya gutya. Guys, ni iyi application ndi gukoresha, ubwo uraza kumbwira muri comment mbe nayiguhereza uyikoreshe cyangwa ubwira amazina yayo, ariko niba uyifite uraza ubigenze gutya niba utari ubizi. Nurangiza kubikora bino, uraza uhita uyisavingira hano, uyisavinge, hanyuma uje kuyikoresha kuri video uraba wauploadinze. Uyisavinge hano, numara kuyisavinga rero tujya muri gallery. Guys, ni ubu nguku rero, ni uku nguku naberetse ko wakuraho background, mbereka no ko wakora iyi thumbnail iriho abantu benshi. Nizere ko wabibonye. Rero mbabarira kandi subscribe, ukanda subscribe kugira ngo tujye tubona amavideo atandukanye. N'ubundi nta mutima mubi, mbagezeho video za buri munsi nk'uko mubishaka, cyangwa se igihe cyose hari igitekerezo cyangwa inyunganizi ufite, inyandike muri comment, ukande subscribe, ufungure inzogera, ukande like, ukande share na comment. Comment za ndazisoma, kandi nshimire abantu bose bakaze subscribe. Aho hose salute, muri abantu b'abagabo. Nawe niba utarayikora, kora subscribe kugira ngo tujyane tujana. Imana ikumpera umugisha. Bye bye, ciao ciao.